Ikaze mu kinamico murage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembero urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarwaya bongo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico murage maze ubigireho byinshi byubaka. Yewe nanone ndabona bitoroshye. Ndakora ya amafaranga ubu koko. Yewe. Cyakora iyi minsi tubereye mbi bitavugwa. Bitavugwa. Ubundi ngo abandi bareza amatoni n'amatoni y'ibirayi, njye mbure n'umufuka n'umwe koko. Erega wikwirenganya pangarasi. Ubu burwayi bugiye kumezayo. Yewe. Bwambujije gukora pe. Urashaka kuvuga se kwibutara rwo baba baragiye mu murimo ugahinga savere. Nyamara ubu bukene n'ubu burwayi. Muzanga yabe dafitanye isano n'aha. Yewe nanjye ntyo. Abandi baracuruza hirya ha twe turirwa twigunza hagati y'imifuka irimo ubusa. Ahubwo reka amaherezo. Niba ari urusaku rw'isoko simbi. Ese ubundi watashye ukajya kuryama mu rugo. Wajaga gukora iki ko n'ubundi nta mari dufite. Reka reka pangarasi. Iyo ngumye muhera rwose ngira irungu kandi nkarushaho kureba. None ko wahereye karuta ku mutwe nkaba mbona utangiye no gutengurwa. Biraza gushira. Reka mbe ndyamye kuri iyi mifuka ahubwo. Ahari wenda n'inzara. Urananirwa kwivuza se ngo inzara. Niba ari inzara se watashye ukajya guteka ukarya. Niba udashaka ko tugumana unyohereza kwa muganga pangara ndagusabye. Taha rero urembeye hasi uramuntu utabungoye koko. Njye nsubira kwa muganga. N'imiti bampaye mva mu bitaro narayijugunye. Ubu iyo ntayijugunye ubu ntimuba mwarampambye. None ko warayijugunye ubwo ntabwo byaba ari byo bigukozeho savere. Ubwo ntabwo byaba ari byo bigukozeho. Ahubwo ubanza ari icyaka mfite kuko kuva mu gitondo nta nayareba ningezemo. Njye kuko ikopereje icupa ry'urwagwa se. Kubu yenda ubwo hakiri kare wasanga rugishyushye. Yewe oya pangara. Ihoreye noneho ndumva rwose ntarwo nshaka. Yewe Savere. Ubanza umeze na. Kora noneho ntarwa gushaka. Pangara. Aho gusa ko ndumva ndashaho kuremba. Ese imiti mukecura guha iyo ntaki kumarira. Wowe nturabona niko kubiroze kanyanja cisha bifite ingufu bikomeye. None se ubuturabigira gute Savere? Kumbona ko umerewe nabi koko. Nuko nshakira amafaranga menshi. Nanjye gashaka umuvuzi ukomeye. Amafaranga se ndayakura he? Kuruzi nsigaranye umunzani gusa. Oye pangarasi no kuyashakisha. Nta mugabo buri imigozi muhambira. Ariko uyivuga uturansetse. Hari ibyo ntunze se utazi. None se uzareka mfe pangara? Koko? Turabwira mukecuru ashaka imiti ikomeye. Ko avuga ko avura uburozi bukomeye ubwawe bwamunanije iki? Yewe imiti ya mama ntikimfasha. Ni ukuri. Urabona se n'igisebe kitaranze gukira. Savere. Ariko mba ndenzaho gusa. Niko Savere. Urashaka ko nkura iki? Ngurisha karima se? Nongere nguze mikwege se? Oya buretse kuguza mikwege. Uriya mukora atatucishamo ijisho. Ngaho bari wowe ushaka igisubizo rero. Igisebe kirandya. Yaje gucuruza ngo njye gusaba ya mazi yo kunywa. Yari ahari mu kanya. Yewe reka nkugireho ndabona nta gatege. Oya mfata. Mfata amaguruke nsindagire njyeyo. Mfata amaguruke. Mbe Savere. Ubu ni umuriro gusa ko numvuga uruma nako nk'ibikira umutwe uranyisha ahubwo munda wagira ngo basogoze icyuma pangara mfata ndumvise rero ayiwe Saveri ubwo ntubanje umutwe hasi Saveri Saveri na Saveri ariko na n'ubu njye sindiyumvisha ukuntu waba amaze iminsi yose budembuka agaruka nta kintu uzanye ntukigiye wa mugore muri iki gitondo Zani ikintu budembe se wari wampaye amafaranga ngo nkuzanire yiki? Ndinda ngo amafaranga se wagendaga ntakubwira ko nayo ujyanye ugiye kuyatwikira kamama. Naramaze. Sishagawe. Ni umwaka nyine warabunkukiye nta kindi. Si umwaka kuko n'ubundi wari ugiye gukungura. Wabonye umuntu ugurisha isambu kugeza no kungarigariye koko? Si wa mugore we. Utamfatanye n'uburakari bwa saa 10. Nushaka kugurisha nakubwira iki? Ariko ndeke ubundi se ko ariyo yayo ujya gusiga ukinza kabari wari ugamije iki nari ngamije icyo ngamije ndakize nari kubaza gusaba uruhushya se nakanye naragakinze naramaze kandi nuko warakoze kutwicisha inzara babajwe na mukeba wanjye ese nawe ntukimwizerara mva mbese kandi wa mugore we mukeba wawe sindi kandi uzikora ubwo bwo bwo gukora aba hano bitera naramutse amahoro waramutse Davi Ntamera mukire cyu. Byagenze biteze? Eh, nari nibagiye kugusuhuza. Canda biteze. Ni ibisanzwe. Bigenze biteze kudatuje Davi? Ndeko ndorere cyu, urwishe ya nkarura cyayirimo. Davi wabaye iki kutatubwira? Mbabwira iki se ko umugabo wanjye baraye bamweretse umugi? Umugi? Ngo gute se kandi?
sinshobora kwihanganira igenda ry'umurima wacu ngo n'amafaranga nyabure. Ntibishoboka n'ukuri. Davi, amafaranga se gute? Kutadusobanurira neza ariko. Kwanza byose ndabishinje umugabo wawe cyuma. Ngo cyuma? Igihe cyuma ndarengana rwose uyu mugore ko amafaranga ya besi mbura he nayo. Wa mugore unyitondere. N'ukuri tuzi utubwire ikibazo mwaraye mugeze Davi. Babibye se? Ibaze ko umugabo wanjye ko yakagurishije umurima na saa 10. Amafaranga yose bahise bayifunga. Ibyo uvuga ni ibiki Davi? Amafaranga y'ubwange ninjye wamufashije kuyabara ayabika mu gikapu mwirebera. Nyuma rero aza kuyimura mu gikapu turi kimbere. Urumva? Nawe niko avuga ngo yabitse ari mazima. None se byaje kugenda gute? Umva twagiye kuryama. Agize ngo arareba mu gikapu ye baba we asanga uko yayashyizemo yose yahindutse ibikarito nako ibipapuro. Bibaho se? Umugabo akibikubita amaso rero yabaye nk'uhahamutse avuze induru asohoka yiruka muri iryo joro nuko yiruka aragenda. None se nge ntabwo mbyumva ariko ahantu twari twagiye kugura agacupa twarahageze baradusuzugura turagenda turagaruka. Simbyumva rwose aho baba mwibiye amafaranga. Ntabwo ubyumva nyine ariko niko byagenze. Ibihumbi ijana na 50 byose birirenga koko. None se ubwo saa kumaze ayabishyura. Umvuye umugore nawe kwenge bukewe ayishura se niwe wayibye. Nabazaga ariko nge nta kindi nshaka nta n'ikindi cyari kinzanye. Narinje kukubaza ibura ryari amafaranga kandi umbwize ukuri pe niba koko ntacyo biziho. Nyirakubiye ko ntacyo biziho yewe nange birantunguye rwose ndumva nta gisubizo nagura maka kanya ko nta nayiri base twari twanyoye ubyumve yewe nta n'umusa twari tugeze tubona rwose uvuye ko twasomye rwose nta makuru bifiteho. Na nubwo ari n'uburangare kuko ya beswe burya afite ukuntu yitonda agashyira mu gaciro si nk'abandi. Wasi nk'abandi? Abandi bandi tushatse kuvuga. Ariko ntunyumve nabi ntawe natunza gatoki mbabarira da. Cyuma ni wowe mbaza. Cyuma ni wowe mbaza. Ndakumva. Amafaranga yacu yagiye ko mwari kumwe. Ariko isishanura ariko abagabo barabona. Ariko ukeka ko budemba nyerwe yahari. Ubu buzu bubyigana waruhari muri gare yaho. Akaba ariho bamutubuririye se? Birashoboka cyane rwose. Kuko hari umuntu wigeze kumubyiga turi muri gare undakebutse murebye ahita amubwira ngo zana nkuvunjire wasanga ari muri ubwo buryo ibyo byose byagenze. Uko byagenda kose aya mafaranga ntazahera kandi cyo aya mafaranga byanze bikunza agomba kuboneka. Ese nkubaze uwo muntu yamuvunjiye uhari? Kofi karame mahuja usigaye ukabije gusoma amahirwe menshi. Ese ubwo munsi wagonze ubona koperative nzayikizwa n'iki? Nyamara mabuja mu kuri ntabwo nsoma menshi barambeshya ko buri gihe nsigaye nsanga ari wataruye akabari uri kuririmba ubwo bisobanuye iki? Mabuja rero reka nkubwire buriya kubera nkunda ibirori numva kunywa nicaye ibingora cyane ariko ngiye gukosora kandi ndakwizeza ko uzabona impinduka rwose bidatinze. Gukosora ubundi byasaba kugiraho ingaruka ngahe baze rero yankome yaragusanze wahanishije umeze nka kuriya. Mabuja nawe uransetsa buriya we n'ubuke bwanjye yarabimenyereye kuko amagambo agenda mugeraho amvuga ni menshi cyane uzabantu bimurira ukuntu bagenda bansebye bazi bo niba bikopo ahubwo urungaho mbwira none se zabaye ubona ameze gute mu kazi ara performinga. Mabuja n'uguri kwa mungu ugiye buriya mbona zabagerageza ukurikije n'umuryango akomokamo ku buryo se umuntu ubona yakomeza kumugirira icyizere cyane rwose. Mabuja none se ntabwo ujya ubona ukuntu akora n'umurava noneho wagutinya kubi cyane kandi rero kariya kana ni gakaraba kagacya kazaba ikibasumba hano murera urakaribu ukabona nko mu myaka nk'ingahe iyingiri imbere kazaba kameze neza cyane rwose ku buryo ntawe uzabagira. Ibyo uvuga ni byo koko rwose atandukanye n'abandi bana mbane n'ahangaha ofete natarangara azabimenya nuko uri mabuja turahubwo yaragiye kunyura ahangaha none aratubonye asubiyeyo mpare ibyo nakubwira kagutinya. Umva zaba zabaye we karamema ngwino hano nkubwireye ngwino ndaje igira hino ngutumeye nuko shaza wa ukomeze witonda utyo rwose kandi uzahejisha amagasake utazaba nk'abandi. Ese ubure gukora iki ma mwamaze gukora amasuku hose? Yego hose twaharangije ndetse n'ibyombo byose birogeje. Ese naya myana nabahaye mwayimesheza ba murari nayiteri pasi rero urumva? Yego ariko rero nge ntabwo nzi gutera ipasi. Ariko Kofi nugenda ukisigaye urakiza ukureshya kweri basigaye bakomezera koko. Zaba umva ma ngo genda ubuzanye byare byiri hariya muri bare. Yego mabuja sinakubwiye dore umukozi n'abandi barabeshya uyu zabayo nakura akarya neza
azavamo inkumi iteye ubwoba kandi uzabure ubwo urashaka kuba mucutse umume kagimba zakwereka ntagombeshanya nyamara mabuja ariko ze kongera umwitegereza urebe nagaruka umuntu ngasaki bunda byara umukobwa uteye kuri neza byagenze bite naba ariko buryo si babi ndetse n'umugore we dansira ko urabize ko arimo byara wanje kandi ubona ko wacu duceka ariko arebezara ubundi uretse ubukene bigiriye no kutamenya uko bitwara mbese ka kantu k'icyaro nyine niki ariko ubundi buryo si babi cyane cyane nyina we byo mukuri ko nimwakire kandi muryoherwe nuko mama urakoze ngaho fungura turebeza ba fungura ndebe ko bimenye ndabona nsinzi urabona ko tuyifashe ko fisika hasya no kamera umwana ibizamire byo mafuti umva rataza ba dore abantu bari kugushima nabo rero ugomba gukomeza kwitwara rika ugakora neza byumva ndabyumva mabuje kandi nzakomeza kwitwara neza rwose nta kibazo gusa ariko mfite ikibazo nifuza kubabaza uyu mwana kandi aratangiye uzanye ibibazo se utanamaze n'iminsi ahangaha ngo banze uhembwe wumva ukuntu umushahara umeze ibyo bibazo biteye biteza ba kofi ngo sabye guceceka nkaganira n'umukozi wanjye uranyumva ndakumva mabuje nyine nk'umukozi mukuru manya ngo mpe inama uyu mwana ubwo se dansira na mumari iki nk'umuntu twabaye inshuti ngaho ratambwira zabanyibwirira ngo bimeze bite ma nyine nako mabuje bizagenda bite mwarimu namenye ko nsigaye nkuri wawe uwe zabaye humura kandi komeza akazi kawe neza utuje naho ibyo byose byo ku ishuri n'ibiki byose mfite inzira nzabikemura mu bindekera umva nange ngo inama zaba tuza nta karimo nakamwe kahani murere katenyuka koza hangaha mpari cyangwa se ngo katunguke mabujari ariko wabonye gukuboko wakubonye yego murakoze cyane ubwo byari byanteye ikibazo kandi ndakomeza nkorana umwete Ese ubundi ahubwo kofi uko tuvuga iby'akazi wowe gahunda yawe yo kujya gupakira umuceri iteyite nyine nahoze mvugana nabo bambwiye ko hari ibiro 500 byaburaga ariko ngo nibarangiza baraza kumpamagara ubundi nkatireyo njye kubizana okay zaba mama ngaho genda gukomereza akazi ubwo turaza kuvugana yego twumvikane kofi umunsi abakiriya banjye babuze imari kubera wowe tuzabyenga iminyaga urabizi ko muri business I don't joke ariko wabasha nawe koko ntibijye ubwo se koko wabasha kunshyira hasi n'ibizigira byanjye mabuja niba mu mwungu twahangana hasi se gusa ariko ye ese ubundi uri ntago ari dansirara uriya ko mbona atarwambaye noneho bigenze bite ndebere ko nteshwe kuye niba wowe ubwo ari cumuntu niba ko ntari magenda Marigo ndashaka kukubaza ibyo mbonye kuri la liste nibyo cyangwa ndarota cyangwa uri gushaka gusebya umugabo wanjye gasake tuza dansi tuza urumva ahure ni wanjye umugabo wawe gasake ari mu bandi amafaranga menshi icyo uracyumva none se ku buryo yageza kuri ariya yose ukamwemerera kuko Marigo cyane rwose none se kuba udahari uragira ngo mbigenze gute gusa ariko biroroshye naba uri uko yishyura ufite amahirwe kuko yabyaye umukobwa azamwishyurira ariko se Marigo buho kurumva zabawe yakwishyurira se gute ni ibintu byoroshye cyane ariko dansire gyukanguka urumva none se zabaye akorera iki akorera ibiti akorera amabuye akorera iki ntakora amafaranga hanyuma gakorera yishyura imyenda ya se naha dusubikiye ikinamico murage y'uyu munsi yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire Ikinamico umurage muyigezweho n'umurage Communication for Development ifatanyije na Population Media Center ku nkunga ya UNICEF.